Byishimiye nabyishimiye. I feel like ngiye muri nundi muri field nsanzwe nkunda ibintu bijyanye na sport. So ni fresh cyane kuba nanjye ngiye kuba brand ambassador w'ino campaign ya partnership ya Gorilla Games na Rwanda Premier League. Yep. Amasezerano yawe yabwo. Aya masezerano kandi arayanjye. Wapi? Very confidential. Yeah. No, turi muri sport n'ubundi nawe mu sport ifatwa bari kuri yawe nk'umukino w'umupira w'amaguru. Irahari byaza bikunze. Eh, bura nibyo nari nzi ko nzagira umwuga biza kurangira nibereye umunyamuziki. So ni ibintu nkunda njye nanakina muri weekend iyo nabonye umwanya. So ubu ngiye kujya ntezamo ku ma match ahubwo mwapfu. Muri iyi campaign hari no gupostinga, no kuririmba, no gukora iki? Ni imirimo yose nyine ijyanye no kwamamaza iyi nkuru nziza. Mu rusanzwe mu Rwanda? Mu Rwanda ntago nigeze mpitamo. Yo hanze ndi umufana wa Arsenal byatari. Ntago nigeze kubijya mbikora kera ariko ntago nari mperutse kubikora, ariko ubu nongeye no kubikora nk'akazi. Njye nimbarya niba njye nzashaka andi nongere kirebo. Hari amakuru avuga ko wakoze na teste muri Intare ngo ukareka umupira kubera imvune, nibyo? Oya, ntago ari muri Intare. Naretse umupira niga secondaire, nari navunikiye mu ma interscolaire ahubwo. Imvune niyo yasoje kariyeri? Niyo yasoje kabisa. Urumva namaze igihe ntakina, ngaruka abajene ko barakabye ngiye kuba umusimbura imyaka yose, mpita nigira mu muziki. Nsanga bamwe ni abakomedi, abakinnyi ba filimi n'abahanzi gusa. Ngo nta muntu ubwira aho ahurira na siporo barajya Rwanda ambasada. Ubona ari ikintu abakinnyi bo mu Rwanda cyangwa baba muri siporo bakora ku bintu bashobora n'amagampani akora ibijyanye n'ibyo bakora. Icyo kibazo wenda ntago nzi ko nabona uko nkisubiza, kuko ahubwo ubwo wenda biri muri kriteriya za ba nyir'amakampani, icyo bagenderaho bahitamo nicyo ntazi. Well, I deserve it, cyo nicyo nzi, and akazi kanjye nzagakora neza. Yep. Cyane. Nese ubu nka match ya Rayon APR, wowe wayisiba niyo waba udakunda umupira, cyangwa wenda n'izindi za Mukura, za Kiyovu zose kabisa. Ngiye nkunda umupira mani, ndeba n'uwo aba vetera, ubwo ngubwo uwo aba professional ni uzambira.